Reka tubashe kubabwira ko tugiye kunyarukira muri teritwari y'Imasisi ndetse kugeza kuri iri saha muri teritwari y'Imasisi ikaba igiye kurangiza imyaka isaga muri itandatu ndetse hatarabonekamo umutekano, abaturage bakibaza icyo bazakora ndetse bikabacanga, ndetse ari nayo mpamvu bageze naho bavuga ko bagiye gutora umuperezida mushyashya kugira azane impinduka zikomeye mu bijyanye n'umutekano. Ariko ibingibi ntibyigeze bihabwa agaciro gakomeye cyane kuba perezida bose babayeho, ndetse kugeza na n'iri sa perezida Tshisekedi akaba akomeje kugenda yivumbura ndetse no gukora ibyo abaturage badashaka. None bwana munyamakuru, kugeza kuri bisa na mbogamizi urahura anazo mu kazi usanzwe ukora? Yego, ntibyabura kuko bamwe bagenda bahiga abandi bashaka guhirika abantu, ariko ibyo ngibyo nta kintu na kimwe bishobora guhindura kuko ubu ngubu inkuru zikomeje kugenda ziba nyinshi cyane cyane mu bice bitandukanye byo muri Kongo. Hari amakuru tugezeho agaragaza ko abasirikare ba emu basaga muri 400 bamaze gupfa bimwe bitunguranye. Emu irakora iki nyuma y'ibi bibazo byose imaze guhura nabyo? Emu iraca agasuzuguro. Yuko ndizera ko abasirikare 400 ari abasirikare benshi cyane, ndetse ubwo uri kumva yuko mu ibatayo havuyemo nk'abantu nk'abo ngabo, akenshi ko yahita ikubitwa rwose mu buryo bwihuse. Yego, n'ubundi emu 23 ibyitezwe ni uko iri buze guca agasuzuguro icyo cyose kimaze kumenyerwa. Ndetse muri Congo emu 23 inkuru kanukanye tugezeho yijihije umunsi w'abagore, byari ibirori byiza cyane rwose ku ruhande rw'ingabo za emu 23, bikaba agahinda kuri perezida Felix Antoine Tshisekedi. Bwana munyamakuru Yushi. Yego, n'umugore wa perezida Tshisekedi Tshilombo ndamubonamo rwose yishimye, byamushimishije. Ni ibintu biteye ibyishimo ariko bivanzemo n'agahinda. Wakomeza? Yego, yego, ku munyamakuru ararangiye. Icyo navugaga ni uko muri Congo ibintu byo bikomeje kuba bibi, bimaze no kugaragara inshuro nyinshi ko ingabo za emu 23 ubwazo zagaragaje guverinoma ya Congo ko ifite amahirwe menshi yo kuba yakwemera ibiganiro, ariko perezida Tshisekedi akaba atari kubikora. Urakoze cyane rwose, nta kabazo twari duhuye nako kugeza kuri iri saha w'umwanzi yarashatse. Alo, yego, umwanzi yarashatse kuduhemukira ariko ntibikunze, ndetse ntawupfa umunsi atarawugeraho. Ndetse kugeza kuri iri saha aho yaratangiye kungeza ahantu habi, ariko ni uko mbashije kuba namurusha ibitugu nkamukupita umutwe akinaga hasi, asigaye nanjye nkakizwa n'ayanjye. Ni mu gihe twari tubashije kuba twahura, ndetse imbaraga akaba arizo zinabaye. Gusa avuze ko byanze bikunze bigomba kuzaba ikibazo gikomeye cyane, bitaba ikibazo gikomeye cyane ubundi tukaba twahiganwa. None bwana munyamakuru, nyuma y'ibibazo byose biri kugenda bigaragara, ndetse bakumva ko usanzwe avuga ururimi rw'ikinyarwanda n'umwanzi w'igihugu, ese bumva ko abaturage ba Congo bo ko batari mu bindi bihugu kandi babitujemo neza? Icyo nanjye ndakibaza bwana Yuhi, ndetse nkabibaza uburyo guverinoma ya Congo ifatamo ibintu nibyo byo rwose ndabyibaza. Ariko mbere na mbere tubwire iminota wigeze kugira ngo tumenye ko dusoza n'amakuru. Alo, yego, iminota igeze bwana munyamakuru. Iminota rwose ntiragera iyigera yuko dufite amakuru menshi cyane, ndetse kugeza kuri izi saha aho ibintu bikomeje kugenda bivugwa ko impamvu amakuru ari kuboneka cyangwa se n'itangazamakuru abantu barimo bibanda mu gihugu cya Congo, ni uko imirwano iri guhora ihora yo buri munsi, ndetse na n'igihe na kimwe hazaramuka hari amahoro ameze neza. None reka tubashe kukubwira ko ibintu umuntu ataramutse atabyitondeye byafata iyindi ntera. Perezida Tshisekedi ati sinshaka kuganira na majoro w'ingoma cyangwa se na Sultani Makenga, hari abo nzaganira nabo
kandi mu gihe kidatinze. Ati ndizera ko kandi nkanabizeza ko ibyo niyemeje byose ko bizaba, kandi tukabasha kuba twahurira ku kintu nyamukuru cyazatugirira agaciro. N'abandi bakigira agaciro yavugaga ni igisirikare cya FARDC ndetse na Wazalendo ndetse n'iyindi mitwe bwana munyamakuru. None ubu kugeza kuri izi saa Perezida Tshisekedi nimba avuga ko ibiganiro bizima atabivana aharunaka, weho wabigenza ute? Yego, ni ugutuza nta kindi. Ni ugutuza nta kindi. Ubu kugeza kuri izi saha ikiri gutangaza uduce turimo umutekano ni utuhe? Ni uduce twinshi cyane. Njye nkuru nakubwira y'ukuri bwana munyamakuru udatinze mu magambo, dore ko gutena amagambo ko hari umunsi propagande y'ubutegetsi bwa Congo yamaze gushyira hanze abasirikare yafashe mpiri nyuma y'uko abasirikare ngo bake gukora aba M23. Iyo niyo nkuru y'ukuri yiweho uyu munsi kuruta izindi nkuru zose ziriweho uyu munsi, aho byaketswe ko ngo abo basirikare bari barategetswe kwica ingabo, bari barategetswe kwica Perezida Tshisekedi. Yego, none kugeza kuri izi saa bakaba bumva ko Perezida Tshisekedi nubwo yananiranye kumwica ko ari ibintu byoroshye. Icyo nakubwira cyo ni uko ibintu bikomeje kuba bibi, ndetse n'ubwicanyi bukomeje kugaragara ari bwinshi bwana munyamakuru. Ibiganiro bikomeje kugenda biba bibi, n'ubundi ntacyatuma bitaba bibi bitewe n'uko hari ibintu baba badahuza kugeza kuri izi saha bikaba bitarakemuka. None kuri weho ingamba wafata ari nkawe bakugize Perezida wa Congo, n'iki wabanza gukora kiri guteza akadorwa gakomeye cyane muri icyo gihugu cya Congo? Ikintu nakubwira ni uko ibintu byo yabishyirwemo imbaraga cyangwa se bigaragaza izindi mbaraga, ni uko hagomba kubaho amakuru agaragaza ko Perezida wa Congo agomba guca agasuzuguro. Ariko nanone mbere yuko gacamanze aganira na M23 babanze bagiye mu nzira y'amahoro. Halo, Bwana Yuhi, reka inkuru tube twayisohoreza kugira ngo tukomeze gupfapfara. Murakoze cyane rwose, reka tugire icyo tubabwira. Nibabashe gukora sabone cyangwa se subscribe, like, share, comment, batibagiwe gukanda kuri ka kazojya kuri Mr. Joinder TV, kimwe ko natwe dusanzwe tubageza amakuru ari Mr. Joinder. Bwana munyamakuru, ugira ikintu usangiza ku bakunzi ba Mr. Joinder tubashe kuba twasoza amakuru ndetse asigaye